abantu murimo muradukurikira kuri Kasoko Media TV uni wa muhungu w'abanyarwanda Jesse kizwa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore cyane cyane ndasuhuza abantu mu bubirigi cyane uyu munsi nakoze urugendo rurerure ndimo ndagenda ahantu hose nza kugera iwabo wa Selore aha ngaha naha hose wabo wa Selore nkaba ndi kumwe na banyirarume ndabeshya muze ntabwo benshi mwubwira izina rya gukwenda ntaga guheruka nitwa Selore Gaviane arakuze ariko Haranzi. Ko yo dinyarume. Nkaba ndumungu wa munyuruka. Muheruka kuvugana ryari? Habone musirumwe. Musirumwe. Nubwo nizira numva ariko nta telefone yengira si yavugana n'abantu. Munyuruka akaba ari iki? Papa. Akaba ari papa, akaba ari sekuru. Sekuru. Wa Selore. Nibwo duhagaza hagahanyine. Muje kudusura, mutwaza bakuru. Ariko we ntituvugana umunsi musina muvuze sura ariko muheruka cyane. Nagira ngo rero dutambagize wa Selore. Hani wabo mu rugo ku isambu turamwereka ukuntu ari heza nabonye ari nibitoki byiza bishishe ariko namavuka ni mwiza nabonye muraturanye n'amazi buraturanye n'amazi aroyi gwino sha wasakurebe nawe mwibutse izina ryawe wenda cyangwa kwa Hakizimana Loyize murumuna wa Vianne Vianne nawe turi kumwe nawe hanga mama wano zase umufanike mwana mushiki wanje mama Lore ni mushiki wanyu ni mushiki wawe ni ukuvuga ngo wobereye Lore nyirarume ni nyarume sasa rero Lore hano ntagahazi ntagahazi urumva yagiye akiri umwana ntagahazi ariko nanjye navuze nti kubera ko ndi muri murenge wanyu reka ngende wenda mpamweretse ndagira ngo wenda umwereke uko hangana cyangwa se wenda uko hameze uko hangana kuko urumva naba ari marare ba video ntagaje gukenda guza kureba ishusho yawe yonyine arakenda no kureba ni wabo maze noneho umubwire n'ibikorwa remezo byagakwiye gukorerwa hano uko hangana isambu iwacu irimo urutoki kandi tuhinga n'ibigori tugahingwaho n'imishingiriro ibishyimbo bita mushingiriro kubera ko dushinga ibiti ubundi bikazamukiraho inaha ni muhinga mushingiriro gusa ntabwo uhinga ibishyimbo bisanzwe se ibishyimbo bisanzwe ntabwo bigira umusaruro mwinshi ariko rero turabihinga ariko duhitamo ibyo dushingiriro naka konyine se naka aka kantu niko konyine gusa kahanga cyangwa no hepfo iriya ifite metero zingahe nka 300 kizamuka metro nka 300 ubu giye gushya mu nk'igi hotel cyahagara mu hotel ingana gute hano habaye ntuze habaye hano bita mu ntuye nabi hano twari twatuye ariko twarahimutse tujya twara bana dutuye ariko aramusaje akereye gushya mu hotel twagurana ruguru hari kuranda tuye twaguraniye abantu bitakwa dugara ruguru hagaragara twahana Sasa uwase buri yarazi ko ngo hano hantu hanyazwe. Ari na mpamvu nahagenze kugira ngo noneho mwebwe mubashe kuba wenda mwamumara mate. Abantu batunyaze. We yarazi ko hano hanyazwe bitewe nuko wenda mama we yagiye amubwira ko ngo amakuru mabi adaheruka byendaga. Nabo tabye amakuru y'igihugu. Ariko nyine hano hantu ni iwanyu bwite nta kibazo nimwe muhahinga nimwe muhacunga igihe cyari cyose ushobora kuhaza ugatema amagatoki. Ato ibitoyi turatatuka n'urwagwa. Ndu twibye tukoresha gahunda nk'iyo tukamfata twibwe nk'abandi. Ariko ntawo. Habangwa yashinzwe umwenzi. Aroyi. Ndagira ngo nawe noneho ugire ubutumwa ugenera Lore uwase. Yewe nakubwira ngo turaho neza nta kibazo dufite. Rwose nta muntu udutera ikibazo turaho mbese. Nakubwira ngo rwose turakomeye. Ndenuma ejo natenye ibitoyi cyo ndashaka kuzinga urwagwa vuba mu minsi. Waratazi ndatara ejo bundi ku bantu warabitemye ko byageze ruguru mu rugo ibo biri mu rugo kugira ngo uzashaka urwagwa ngo nasengera ubundi ni inkwe none se buriye nta n'inkunga wasaba Lore kugira ngo wenda abashe ko yagutera inkunga dore yibereye muri za burayi yo ngiyo yirira za pizza nta rwaje aheruka nzo no kuguhereza amafaranga nkuko bimbwiye bagiye we nta yoza ukandugwe mukuru umwe muno wanje ahubwo uzuba ngo yatwereza inkunga ubwo wewe muvugana mu buti mudusabire niba muzi nk'abati bidorari ubwo uti bariya banyokorome barashaje amasambu barayafite ariko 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 ikintu gisambu uti ntibahinga shaka ikintu niba uri intwari ahubwo woherereze kubera ko utaherukaga utaruhaze isambu yasokurira aho ntabwo wayiriye ni ukuvuga ngo isambu yasokurira irihariye ni ukuvuga ngo aramutse aje mwahita amuhereza nawe umunani we mwese mwaragabagabanye nawe afite umunani we hano gura ni nka metero zingahe ko ziri kose niyo azaba ebyiri ariko zaba ari umunani wabuze kutabuze ku isambu ikintu cya mbere rero nshaka ko kuyihaye umuntu wavuga uti ni umunani wawe ikintu cya mbere nshaka urakizi urumva araba arimo aradukurikira ahangaha gatanu kuri gatanu si byo kandi yabeshwe byinshi uri kumva ndagira ngo noneho wowe ugire ubutumwa umugenera nk'umwana wagiye
akavinaha akira umwana muto cyane akaba tarahazi ukaba uhamweretse noneho ugira ubutumwa umugenera atwara umugenera nashyo buti mahamwe ni yindi bihuha yindi barabwira ngo isambu ya sekuye aratwa habwo ni yagira ubutware azanyiruka ze kureba kanze ko babatumye babizeye natwabuye duhagaza hanga hamwe isambu kwa munyurwa mu itongo rye turavuga ko isambu yacirahari irasambira hari yose ni yabicara azazi kureba kanze kuri umuntu umugabo uranumikira umura rwose ntabwo mbeshya wase role wa mwana we rwose nyakugira imana ndi wanyu mu rugo bampaye ubutumwa ngo mbukugezeho ni izina ry'imana ubutumwa sindi bugarukirize nzira ndabukugejejeho kandi abo basaza bafite icyifuzo bashaka kuba bakwigirizaho bonye n'ubwabo umuhereze ni icyifuzo atsagira ngo wenda ngo ninjye wabikubwiye uramuha ni icyifuzo ari suko nuko bimeze niko bimeze kabisa noneho ngiye guhera kuri mukuru wako ko n'umuntu cyari butoya ngo dutangana yego n'undi uri mu muryango icyifuzo dufite be icyifuzo umuryango uhagaza ngaha umpagara bere mu nyirwa bose ko tubibane ni wowe uhagarariye umuryango n'ubunege watu ni nawe ufite impapuro zahangaha urabita umurandi we yarubaje kuri iki cyari ko tuteganya ko nuko ngo hano hamaze gutandukana nyirwo wese afashe mu munani we ntabwo tuzikara ko dufite umuntu aramutse yoje umwana bakaza yahita afata ubutaka bwa mwaki cyane rwose none icyifuzo rero icyifuzo navuga ndakubaho rero icyifuzo navuga kuri rori kuri rori uwasi nabwo ngo nagira umutima mwiza yemere ko leta y'u Rwanda yubakitse neza ko nta tuzigwa dufite twebwe ntarimo dukurikirana nabi abana bacu bariga bari no mu Rwanda saba tiyo mudukora muri leta ngure ngo icyifuzo mfite umunsi abiri gabanya ibintu byo kumva amabwire nicyo ushoje kandi urakoze cyane aroyi nawe ngira icyifuzo rero kugira ngo atabona byabaye ibyo usabye ibintu byinshi hari igihe birambirana icyifuzo nanjye navuga ni uko gusa jyewe hano mu Rwanda tumeze neza noneho nashyira umutima hamwe ahubwo naze akurayo n'abandi banyarwanda ubundi bakorane neza urukundo rukomere naho twebwe ba bana bacu nta kibazo bafite natwe nta kibazo dufite nuko turacyashimye mu gihugu cy'u Rwanda hano rero hari ibintu byinshi byahakorerwa gira wenda umubwire ibintu nka bitatu yashora aramutse ashora amafaranga yahita akora vuba vuba byihuse muri muno butaka bwanyu bareka nunganire Luis kuko ibyo gushora amafaranga hano ikintu cya mbere twamusaba gushora amafaranga nabanze afata imbaraga yishyirimo kuza mu gihugu aze twigana imishinga cyane twigana imishinga ari kuri teri avuga ngo ndamubwira si umutegeka uramusaba nimba yumva ko wowe yitekereza ko afite imbaraga naze mu Rwanda turamakira tuzabura nawe uramakira ibyo duteganya tubikorere hamwe yego ahangaha ntaburi imisaruro basante ibikorwa bihari mu Rwanda hari haruguru wahabonye nahabonye hari kwabura ikibanza hari gutubira umuntu yakorera igikorwa ku mwaka kandi kikaba icyamere musaba nuko yagira cyatereka mbanze njye kureba tere mbona uko ntegura umushinga urakora Lord from Belgique Lord was ahangaha ndi ni ku isambu y'iwanyu ndagira ngo nkubwire wenda kubera ko basanzwe bakubeshya byinshi ariko ni no mpamvu wenda naje kugira ngo mbiprove contraire ahangaha ndi ni ku isambu y'iwanyu nkaba ndi kumwe na muze ahangaha aho mama wawe avuka nkaba ndi kumwe na muze ahangaha naje kubasura ngira ngo wenda wabibonye ko muri video babyivugiye ubwabo nta gahato bashyizweho nta mihini bakubiswe ntacyo bahawe kugira ngo babivuge ngira ngo nkubwire ko rwose aba basaza bameze neza ni amahoro n'ejo bundi baherutse guhabwa amafaranga ndabekera we ntiyakugezeho amafaranga ndarangira aya kabiri ntabwo araza aya ariko ya mbere wayafashe magana ngahe harya ibihumbi magana atatu aruyi wowe warayafashe amafaranga aruyizi nawe yarafashe rwose ndagira ngo rero nkubwire ureke iby'abantu bakubeshya ureke ibyo ngibyo byo kujya mu matsinda beshya ngo gutya na gutya gutya na gutya ibyo ngibyo ni ibinyoma ahangaha ndi ni iwanyu mu rugo ku itongo rya sogokuru wawe ni muneza munyurwa ndi kwitonga ahangaha abasaza bameze neza ndagira ngo wenda nkwisabire kuba nako sinagusaba ndagira ngo nkwibwirire gutaha ukaza ugasura bano basaza washaka kongera ukisubira iwanyu muri Belgique ubundi ukaza ukareba ukuntu u Rwanda rumeze iterambere rufiteho kuri ubu ngubu ararwose nabonye umuriro byose bimeze neza nta kibazo ubundi ukaza ukareba ko ahantu wakorera business aha hantu wahakorera ibintu byinshi cyane byinshi cyane nabonye ari n'igisambu kinini cyane ntabwo wahabona ni kuri ni igisambu kinini cyane
ahantu wakorera ibintu byinshi cyane lore va mu byo urimo wize mu Rwanda usuri wanyu kwa kwa so gukuru wawe baguhereza umunani wawe nta cyaha na kimwe urwanda rugukurikiraho habe namba wowe uri innocente ngwino rero wisurire ku itongo ryo wanyu baguhereza umunani wawe ubundi wongere wisubire Belgique rwose nta kibazo nongere ntange n'ubutumwa ku bantu bo muri jambo ASBL mwese mubeshwa nkuko lore wasena wabeshwa nagira ngo mbabwire ko rwose ibyo murimo nta kamaro kabyo ahangaha ni wabo wa lore nahageze uyu musaza ni musaza wa mama we umusaza wundi nahangaha ku ruhande ni musaza wa mama we bameze neza cyane kandi barashimira nyakuba president wa republika Paul Kagame ku mafaranga ejo mundahirutse kubahereza bameze neza ejo bundi uyu musaza Loise we nyibwiriye ko ngo yanasize inzu y'umucanga kuri ya mafaranga bamuhaye yaguzemo na kandi gasambu uretse ahangaha yaguze na kandi gasambu kuri ya mafaranga ubwo rero Lore ndagira ngo nkubwire ko rwose wataho kaza kwisurira ahantu iwanyu na ahantu heza cyane kandi ushobora ko wanashyira hoteli washyira nibindi ibintu byose bimeze wanashinga urusengero kubera iki se wanashyira urusengero ndagira ngo rero mbwire nabandi bantu mwese mubeshye koko rwose n'umuganyi nabiteho nzagenda bakora akazi ko kubasurira iwanyu yingira akabari ka Soko Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesus wa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore ngira ngo muranze cyane.